yampaye nkareba seko mbona afande muraho neza na mahoro hey afande umbwire ko urugendo rwakugendekeye umba rero wa muhungu we naraje ndamanza nkwa amazi nkwa n'umutobe ndangize kunywa n'umutobe njya n'udushimbo tugeretseho n'imyumbati ariko nabonaga amateke atarahiye neza kuko nabonaga ibihaza bikiri bibisi narumvishe ngo mu kivu indagara n'insambaza barabifunze ntabwo bakiri kuroba ubisambaza n'indagara byose biwawa barafunze manza inka zaragwaye uburenge reka da nahise nza nshonje waje ushonje urusaku rw'amasasu nasanze ngo inka ngo zagwaye uburenge ma urusaku rw'amasasu ntirwakumenya amatwi urusaku rw'amasasu ntirwakumenagwaye amatwi oya nose afande ibyo byose mwarabiriye koko byose bijumba byo ntabwo byari birimo amafi ngo n'indagara ngo n'inka ngo ruzarwaye uburenge ngo n'ibiki kwaje ushonje ubwo byose mwarabiriye koko amabondo niyo mama amabondo gegutse nubireba se none se afande bone mwaciye muzenzi ziramutaha muva mu butumwa ugira se ngo inzira zose sisigera iroma reka da ku karere ka Burera urahanyura ukagira imuhanga ukazamuka ikayonza ukagera i Rubavu reba uvuye mu Bugesera ndahabona ukaza ukamanuka ukagera mu Kanogo uhita ugira ute uzamuka Nyanza ya Butare ndahazi ugaca ni Musanze unyura i Nyagatare aho ngaho rero niho twanyuze tujya mu butumwa bw'amahoro no cyamutaha tujya mu butumwa bw'amahoro mugenda gucya mugira gucya tugenda ducurika ducuromuka ducurama muhenenduka yego naho ngaho aha nababonye sha nabumvise afande rero reka nkubwire buriya ngiye nemera ibyo nshoboye izo nzira zose ngiye ntabwo nazifata mu mutwe nzakora ibyo nshoboye ndakarya amabye umva nkubwire ibyo ni ibyanya abasirikare ngiye sinabishobora sinabivamo izo nzira ntabwo nazishobora ibyo ni ibyacu ibyo ni ibyacu by'abafande abasubireho ni mwabishobora ibyo ntabwo twabishobora twebwe ibyo ni ibyacu rero muraho neza afande amakuru y'iminsi se ni amahoro ni iminsi myinshi uyu munsi nagize ibironda afande mwahuye mbese afande yaje ryari afande amaze iminsi ariko afite amafaranga ye baba we gusa ko mbona yabyibushyira afande ko wabyibushye n'ibiki babagaburira ndi fande rego zigatangiye kuzana indawana cyane nakabondo wamuteresa kujyana mu gisirikare bayada uzi reba ipfupfu asigaye afite tugomba kubyibaha afande uratugurira akantu arakagura amafaranga ni ikibazo ntabwo ari ikibazo kuyerekanya ntabwo byemewe nayahaye umumotari yajyana kuri sitasiyo naho bayajyana i Tanzania bayajyana muri Pakistan barakomeza bayajyana muri Turukiya ubu ngubu abazungu bayajyanye muri banki nta mafaranga mfite abazungu barajya amafaranga yawe avina hajya muri Tanzania azenguruka isi yose wose arahagenda rwose amafaranga yawe barayajyanye ubona na match ufite ngo utugurire ari muri banki abazungu niho bahajyanye ariko uratugurira akantu ariko kumbona intanga n'abakobwa beza bahari kandi nkabashaka gukora ubukwe nkajya ku murenge nkakora na dote na sifu de dete uko nyine nzi ko ubukwe yabukoze afande ariko imyaka iramujyanye afande niba ari uko bimeze kabisa gira ukora ubukwe atangiye no kuzana uruhumbu si ibyo gusa reka da si ibyo gusa nkafata n'irembo umukobwa se uramufite uwo muzakorana ubukwe nuko mumushakira nta uko biri kose kumbona n'abakobwa beza bahari inaha barahari hari abakobwa beza bagororotse nk'imikindo yo mu mujyi ntabwo ari umukobwa mwiza byuki bahari
Cyuki barahari bagize urabukwe kugira akabutegura ariko si umukobwa no kumushakira umukobwa ariko umeze neza ese bahari bamwe bose muturanye karitsesa abakobwa gusa afande ntabwo yawe afande nta mpamvu yo kumusondeka umuntu uvuye mu butumwa sisange mukomereza musuza afande nta kibazo musuza afande nawe mumusuza oya da wabikora Afande. How are you? Good morning. Yes, thanks. And you? And you shine. You are respect. Afande namubanya ariko namukunze cyane. nze kubahuza I love you. uzi icyongereza Yes, ndakizi ariko ntago ari kandi cyane. ikinyarwanda avuga ni gike ubundi we azi icyongereza nicyo yivugira gusa Avuga icyongereza gusa. ubwo rero niba mva ku cyongereza wiyaminiya uze kumbwira mbahuze noneho Fight. mwe no muhite nanguca n'amande Afande ariko buriya sinzi ukuntu byagenda. Tuzabona anemo. uyu musista hari dero turi gupanga ntabwo mwayimenya Tubizi se. turaza kubicabura Afande nabigenza neza akantu ugomba kugashaka ugomba kugura akantu za turi kumwe ubona ko abakobwa rero bahari shakese winani muri bari wahisemo uwuhe wahisemo uwuhe muri bariya ngo twite tumukuzanira bihite bicamo uwo ushaka wese utubwire utubwire rwose agiye ko atangiye no kuvuga umvise igishinwa ubwo ni uwuhe se ni uwuhe muri abo ntabwo igishinwa twe twakimenya ni umwe se wambaye ingofero ni umwe wambaye ishati niwe nataka ni umwe wambaye ipantaro ifite deshire hano deshire wa undi wa mukobwa deshire umwe muremure nyine reka dabwo nuwo none uri kubona ko Afande ikinyarwanda amaze kukibagirwa yego ugiye ubwo uramuhitiramo uriya kandi nawe niwe yahisemo Afande ngiye kumukurebera ngiye kugera mwigishe ku buryo mwigishe bicemo tereka Afande azahita duha n'akazi mu arahita anagura umva uze byaciyemo umuzane yewe we ahwi Sekuje mbona naniwe. sha umva ndarushye ndirutse Byagenze gute rero ko umva nyine Afande hari uyu muntu aramuntumye mwebwe mugende twese ntabwo turi abantu. uyu Afande ni washaka Kubanza twe turihe. Twigende. Namusigara tugende gusa nizere ko ari byiza. oya nibye umufande avuye ni Burayi we wa mufande avuye mu butumwa ni washaka Okay, nari. ni ukuri ko Cyangwa wibeshye. we no wambaye amadeshire ni Nawe washaka yambaye deshire. ntawe Wow. akumana wizi wo kumbona isabere neza cyane wa Time spere neza ziratara. none nayo nsuze Meze biteze. kumbona muri gutoha cyane muri iyi minsi meze neza kwanepa muri iyi minsi nawe meze neza Ubwo uzi yuko ufite amakuru mashya. ameze se mwana ya mbese Uzajya urera rero abandi bijyanire uri aho ngaho wasana. gushatse kumbwira Wari uzi ko Afande yatejemo hese kandi ntabwo ndi kubyumva Afande yateje Afande gute umva disi. kuri yatange neza Nta makuru afite. Dani none se kujya Ubwo urabizi se? yo Mani byarabaye dore hari ahantu gutya ebana babifunze byatazi ya mutamo. nuko adatobora mani ni makuru neza hera hasi zamuke Cyane nyine urabona mu baby nyine tu. ubu N'uzi wo muri kumwe muri iyi minsi. Nyine nanjye byarambabaje gusa nyine sorry. Bibaho gusa nyine
none se Tarekuye na Seribas ihangane bibaho gusa nyine mwana wa baby barahari oya gusa none se yagiye baramutwaye yaduhe neza nyine nange byarambabaje mu Byakubabaje tutari gute? byatari nose bamutwaye gute baramwibye yatwawe nande urabona nyine hari umafande nyine uvuye wa mwafande umwe ufite Fande? kofi bya dandi urarabikora hano ni uri mu kazi muri ni uri mu kazi nyine ayumviye bro nakubwiye man ayumviye urirebera agafi bakagutwara sigisigaranye ariko urakoze tu gusa nyine wowe komeza bana umutima wanje bana ntiworoshe kabisa njye mba mbashije icyerekezo ni cy'Imana do komeza gutya nyine tu gusa nyine nudutemo nyine oya ariko ntabwo namumuteze nari wirinde guturaburiza ariko reka nkubwiye buriya kari agafandi ubona kangana kuriya kareshya kuriya kagasaza kahondobereye ubu kari akoko kagutere tukabyemera ni umusaye baba we kubera ingamba nyinshi yarwanye yarashaje nta n'ikintu yakumarira amafaranga si ubwo kane yakubya reba ramutse mubyaranye akana kazana ko karashaje ariko ngera abona kandi ngiye urabona ndagasore kakiri na gatoya ngiye mfite n'imbaraga zo kuba nagukorera ngiye rwose oya ntago ndamuzi yarashaje kuva na kera ariko se amafaranga ariko ibaze mugendanye mu nzira ariko rego urukundo burese aramumugana yego Afande biri gukunda nta kibazo rwose biri kuza namubwiye nta na kimwe nibagiwe ntugire ikibazo rwose sawa sawa nta kibazo sawa ndaje yakubaza gake ni bino bintu cyangwa ntigiye avuga oya byaciyemo biri gukunda ndi kumubwira buryo ki umukunda ku buryo urukundo ufata ukaruzirika oya da ntabwo tinyuka neka y'imitwe byagenda bite ko ndafunga ndamarira muri gereza mwebwe uramarira muri gereza se oya humura nta kibazo biri gukunda rero nariye nkuzaniye uze kumunshikiriza nkuzaniye igifata genda ubimumere byubahirize nzimura ugenda uzimumere rwose ndanambwira ko uzimuhaye sawa ndakubwira uko bimeze babarira rwose pe ariko ningiye kugura ari kuri butike ningiye kukugurira shano kuri pe akira rwose byose ni ibyawe ni ukuri pe erega ndagukunda izose ni izawe zino mbada zose ni izawe bino biraga bikozwe mu bintu bitandukanye harimo ibirayi harimo n'ibigori harimo n'ibishimbo n'ibiryo byose biraga biri muri zino mbada wazanatuma nzananyasha cyane rwose urakomeza rusagambe ko nagutumye byagenze bite nta kibazo ariko nta kibazo naragutumye none ntibyamugezeho data sinabiguhaye bike si hari ibintu nagoye cyagiye ibintu makuru Afande Afande mukomere cyane Afande se byaciyemo sino kumwe diri yaciyemo dore ngo yaraje wa mukobwa aya yambwiye ko ibyo namuhaye bitamugezeho ni biki ntabyo wamaye ahubwo wabimpaye umbwira ko ari ibyawe ntabwo wagize umbwira ko ari gutumye ibyo bintu se Afande ni biki bindi ibyo bintu ahubwo wowe ratumva ratareka nkubwiye umva ratare reka nubwo tugikunda ni biki Afande ni biki njyewe ngiye umukobwa namukunze avuga ati noneho reka mwoherereza ibada niho umuntu abimugerezeho uzi yamuhaye
Mwese ari gwakana ko ntambada namuha. Ntabyo wamaye yabimpaye ambwira ko. Mwese sumva ko nari muhaye. Ubizanye mbwe karubizanye. Mwese sinjari ubizanye. Kumbe afande. Bomora. Afande do bakira gisamba. Ura ni gisamba. Afande nikira wari watumye wagitumye. Kiriya nari natumye kira kinini gusa nk'ingurube. None se uruvuzeho. Uri kumva ko yaragukozeho. Tipe ni mubi. Kumbe yarazaga we akambwira ngo niwe nzanira. Yaraza kwiterekera. Arazaga kari byo yigiramo. Ubwo urumva amahirwe yaragucitse afande wari umubuze. Mwiriwe mute? Afande. Afande salute. Sawa. Njyewe ndi fande baranyubaha. Baca bugufi. Iyo bakubonye. Bakanara amasaroti. Afande ugiye kurongora se? Ndi madamu wawe? Afande agiye kumushyize mu mago birarangiye. Yamutwaye. Yamutsindiye? Cyane rwose. Ndabona muberanye. Afande baramutinya. Afande arakaze uyu mukobwa aratomboye. Afande nta muntu ujye umuvuga. Reka twigendere ntacyo. Sister uguye hashashe. Agize n'umutereta yahura n'ibibazo Afande tamufunga. Wabonye ko Afande bamutinya ariko. Wabonye ko Afande bamutinya. Abantu baramubona kwita bahunga bakagenda. Yego. Afande ubwo nanjye reka ngende njye mu kazi buriya tuzasubira. Yego. Sawa sawa umunsi mwiza. Sawa ngune twigeze.